Nari ndi muwarusengereza. Ariko bifite ni ko twahari cyo twari duhanganiyeho. Muziri kwa sini ya kuziri tse. Vuso shaka sangu ziri kwa inamugiri. Kwa meleza huku garaza kusanga. Kwa kwenjiro karijama, isinzi chulibu kwa. Kusi ni mjumoze na. Besi, ibintu uri kumbwira byo bya maputo rwose byo kumurekura no. Ibindi uko gahiko birumvikanye. No. Ahubwo nta burenganzira na buki ufite bwo kwihanira. Ubwo burenganzira ntabwo ufite. Ahubwo Besi, ibi bintu tujya kwipanga twe turi kumureka kumva. Ariko nge nago nge nayo ntabwo kuvuga. Ibyo twavuga nawe twavuganye kuzamugumisha mu hano. None se ngere none se nagoma kumukugira ngo aza kure ankorera nka mu rugo. Bava nkubwire. Ehe. Wowe warambiye ngo ugiye kumutega umwana ngo naza ngo mukubite ikintu. Ntibwize ngo ugiye kumushimuta ngo mubike muri ino nzu. Twese ndashaka kugira ngo Jojo amubureho gato. Urumva ahubwo Jojo dagiye kumurekura. Naragura na Jojo mwiryeho. Mubwiye ati none uzana rya jeya ryawe turebe. Kumbije na mubitsanga. Hano kuki ukunda gukina n'umuntu? Ahubwo Twese reka ngubwire. Biratuma umutsubiza rwa rufunguzo. Kuko ushaka kurubura ibibazo. Ayo nomo. Ngusubize ufunguzo rw'inzu yanjye. Twese byo bintu by'inzu yawe nibiki koko uzatangiye. Ahubwo se uri ndakumwe ngo usubize urufunguzo. Eh? Nyine tukira urufunguzo rumwe. Kugira ngo ugere urugendana. Oya. So, uragira ngo. Nyine ngende ngo mfite ubwoba ko ushaka gufungura kamutorokera. Nima kirashaka kuguma urufunguzo ngo ntazi nzareka kwinjira mu nzu. Nyine. Igihe udahari uzagenda urufunguzo nirwe hanze. Basi nabuze. So, wabitekereza. Zagica mu gikari nyine. Never. Umva nkubwira ikintu kimwe. Agomba kuva hano. Muri kuragende bihakirikare. Kandi ugenda nyereka ko nibyo bavuga bya kamara ukuri. Ubwo mumara gushimuta abantu bikorohera. Tracy. Sisi ko mumba. Mumba. Susi ga kunda Darcy. Wamba bari ibi bintu tukareka ku tubyorere rwose. Umure kuri ave hano. Bitaba nke nago nzakomeza kubikicika. Ave hano. Ubwo ibi uyu ni umuriro turi kwikururira. Hagize nk'umuntu umugwaho hano akamenya ko twashimuse umuntu mu hano. Ariga okay no wamusize muri saru aziritse. Reka nkwereke ikintu tugiye gukora sibyo? Reka duhamagara abayobozi sibyo? Reka duhamagara abayobozi njye guhamagara mugabo sibyo wamuyobozi nyine tu. We twumva icyo cyambiye. Uhamagara mugabo uramubwiye ko kumumaranye iminsi hano. Oya. Urambwira yuko. Hanyuma amafoto ntabyivugira. Uri se umujura ya afite uburenganzira bwo kuvuga. Arega uyu ni umujura. Arabufite. None se turese. Ari njye nani ndebuza amategeko ariko. Wa afite uburenganzira bwo kwivugana ntabwo bamufata nk'umwimukiraje. Iki kimenyezo. Ari wawe icaye wawe cyo niyo kimenyezo kikugonga. Yicaye wawe arahari. Ndafunga nzamurekura ndamufungura nzamfunge. Ase uko dutonye abantu. Umuntu saza abantu babo bamuwe. Umuntu na sometimes nawe uhungura rwose. Ntabwo ndufugura. Biri simple muri kuragenda. Twese reka nkubwire reka ibintu biteke kubidiscussinga. Sibyo. Reka ndeba muturanye wanga ibi bintu reka tubyore. Ibyo birakureba gusa icyo nzi cyo akeneye kuva hano. Hano. Arahava ariko. Oya rwose. Hanzi? Eh ndakoze cyane. Ngo bimeze bitese. Erega, okay nge nitwa Moses. Ni inshuti ya Aruno. Urumva rero wowe ntago nzi ariko nge ndakoze. Kuri cyo witwa Moses? Nge nitwa Moses ni inshuti ya Aruno. Parabasi rero urumva ni izina ntago aribwo rije mu matwi cyane. Gusa nyine kuko yari yanyeretse ni foto izina ndizi nibwo niyo mpamvu mpise ndi ariko nari nsanzwe nkuzi kuri inshuti yawe urumvise kumpagaritse igitaraganya bimeze bite mbo rero ndabona rwa mbere nyine nkubonye bimeze bite Aruno ntabwo abashije kuboneka yaguhamagaye kuva mu gitondo kugeza n'aya masaha reba nyine aho bigeze ubu ngubu mu iki gicuku we yampamagaye yes yaguhamagaye natwe twaguhamagaye mwambura telefone twayibuze yatunaniye irajya kugira gasimbuka utegereza ko yenda hari giye yaba ari umuriro arakubura so rero kubera ko atabonetse byabaye ngombwa ko akuntumaho gusa nubwo bwije
ngize amahirwe nyivuye aho yandangiye mu rugo nsanga ngo ntawe hari barambira ngo uciye aha so ariko ndishimye kuba nkubonye okay kibazo rwose hanyuma so utanzu bo nkuzi kwijwi kwizina kuko uri inshuti ya Aaron eh kitizwe zose urazi Aaron ni inshuti yanjye duhorana kenshi umva gusa ntago nzi ari we prabasi kabisa numvaga prabasi nkumva muvuga izi izina ariko ni foto nyine yabyageze arayinyereka aravuga tugende urebe gutya ariko nanjye nashaka kureba umuntu ivuga yavugaga ibikivugo ngubwo ya prabasi no kuvuga ngo ntago ari bibi ntabwo nashaka ngo yenda ibyo inyuma y'ibya arunange mbanze nkibarije gatoya mbasa nta kibazo ndagusubiza ni igihe kintu wakoreye Aruno gituma gushima Aruno nshima se nyine ibaze nawe kuba yaguhamagaye akakubura yashaka kugushimira noneho nanjye mu kuba yantumye kuko atabonetse hari igihe umuntu akenera gushimira undi muntu akibyiyumvamo akamubara ariko bikomeye none se ngo yashimaga mu biki mu bise uburyo umuntu ashima umuntu aba ari ibyo amushima wenda yamukoreye runaka yashimaga mu biki hari ibyo yamukoreye bituma gushima ariko ubundi Aruno ni iki kimupanga sivyo kuba namufashije se kubona umwana wiwe hari ibindi kabisa icyo rero nicyo kintu yagushimiye usibyo kirarenze ariko paraba uzi kugira ngo ufashe umuntu abone amaraso ye ibyo bwabyo nabyo ni ibintu birenze ariko byo ntabwo byabyo bashya bamugani byasabye operasiyo ikomeye cyane tubashe kumuhuza n'umwana ntabwo byabyoroshye gusa nanjye ndagushima ariko reka ngukore mu ntoki mu mwanya wiwe nta kibazo kuko n'ubundi yantumye kugushima anambwira atari kujye uze kugerageza ushyireho telefone yiwe yawe donc aze kugura urabizi telefone zacu zose mu kazi mu bintu bitandukanye ubwo niyo mpamvu mu mwambuze tu gusa uri umwana mwiza nanjye reka nta kibazo n'ibisanzwe umuntu wese yabikora nese ubundi kuko tuvugisha ukuri umwana ko wari uzi ko wanatekanye wari umujyanye he koko ntago n'agakantu ko kumva ko umuntu asuzuguwe nako karimo gufata umwana ukamuvana mu rugo utavuze ngo uramutanze cyari ikibazo Aruno yari yamuzanye simbizi sinzi uko mujyanye he nabyo byagombaga kundakaza sibyo rwose kandi umva ariko ibintu byabaye ujye kugufatira telefone pe byo kumva nyine urebye sinzi uburyo babinshyizemo ni ukuri pe wihangane kandi urabizi ko kuva na kera n'amabanga yose nzi sinigeze nkugambanira ntabwo ukanwa kandi ari bwo niko nibyo kugambanira ibyo aha ni gusaba imbabazi bikwiye ku mutima wumva so rero ani narebye mbona uyu mwana mu rugo nta mutekano afite uriya muhungu ni maputo amaze kugira inshuro nyinshi ku mufimoto ese ubundi ubwije ukuri koko maputo ntabwo muziranye sinzabikubwire kangahe kuko ukunda umuzura mu nyuma si munsi pe habe na gato rero natwe nabo gateka muzanire dafsi ubundi uwo mukunda nk'uwawe byibura gume hano hano niho wenda yaba ari inzu koko hari ikibazo gihari koko ariko uzi uburyo mba mfite irungu buriya ntabwo bizi bitaje nta wundi muntu wamucunga nk'uko ubikora nta n'umuntu umukunda nk'uko mukunda sinareba bati byibura hano azaba afite umutekano kurenza hariya mu rugo hariya mu rugo bahaza uko bibonera we yabyizere rwose agakapu niko karimo imyenda ye n'udukweto twe ntabwo se kuzanye dukeye ariko nta nzazana ibindi ni uko nabonaga ntaniwe guterura umwana n'igikapu ntabwo ubundi se uragira ngo mpagewe uyu mwana ndamukunda nako muri rusange njye nkunda abana mva nuko ntamwigeze nyine ariko abana ndabakunda cyane ntacyo byibura urakoze kubyo wemeye kumusigarana pe urakoze cyane ubu nari nzi ko wenda ushobora kuza kubyanga turi muri tresi twarasereye yarabibara mu nyaka oya ariko hari ukuntu umuntu nyine yagira imyumvire mibi ariko buriya iyo umuntu yicaye agatekereza nagenekereza ko arushyira mu bise menya rwo rwampangwe rero sinari ndi mu biki buriya parabasi igihe yamaze aratuzengereje ku cyaka kanya rwo ngiye kumufasha ni gute koko washaka kwivanga mu byanjye na papasi ni ikosa nari nkoze pe ibyo ndabizi ampisi uribuka parabasi ugiye yatuzengereje aka kanya koko naba mbyibagiwe
ni byiza n'ukuri umuntu akosheje akicara akatekereza usanga arakosheje akisubiraho n'ibyo ni ibintu bisanzwe naho rwose nta kibazo igihe cyose mushaka rwose umwana azaba ari hano nta kibazo rero kangende byibura ubwo mu gusigenda kumva ntuje kangende mu rugo mbe ntunganya n'utundi dore na Serena natekeye Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotse akakanya yitwa Dufite Imana dufite Imana Mugore mwiza yagiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose mugo mwiza ndagukunda nzamurera kutambwiye ko ufite n'undi Zenano ndakuje mu cyumba Iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV rikansubiremo yitwa Big Family TV nyarukira y'ubwa mbere mu kuyireba kuko akanya tuvugana yahageze Iri bako ahubwo se wowe urimona ubu ubona wananyigereza eh ariko ubundi bwi uri ugira umutima cyangwa n'ikibumbano baguteretseho eh nibe nange n'umutima kowe ntabwo ngukira niba barabusize kwa muganga nawe uri mu kimoteri ugende ushaka gutora ubukoreshe kuko mbona ukoresha igice cyo hasi gusa dufite imana dufite imana